ngomba kubivugaho bya hari ukuntu ukunda umukobwa ukunda umuhungu wamukunda ariko wagenda kumwerekana iwanyu bakamwanga iyo bamwanze bikubera ikigeragezo gikomeye cyane ese wabigenza gute icyo kintu abakobwa bakunda kubimbaza cyane abahungu bakunda kubimbaza cyane ntago solution ya mbere ntago ari uguhita umureka directement no oya ahubwo iwanyu bamwanze niba bamwanze bakubwiye ibyo bamwangiye byose so ni byiza yuko ugomba gusanga Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire. Murakaza neza. Chantal Akiza TV, murakaza neza muri isanga. Hello, amakuru yanyu muraho. Murakomeye nizere ko mumeze neza mwese abakunzi banjye nanjye ndaho ndashima Imana nkuko bisanzwe ndi Chantal Hakiza mama w'abana batatu ndi Marie maze imyaka 15 nubatse ndashima Imana Imana yampaye urugo rwiza ariko nifuriza n'abandi muri kundeba mwabasore muri kundeba mwankumi muri kundeba Imana izabahereze urugo rwiza mbibaturiyeho mu izina rya Yesu buri wese uri kunda wese abyakire kandi Imana irakora iyo uyizeye iyo uyisenze uyizeye irakora hanyuma rero ku gitondo cy'iwacu cyo kuwa gatanu Happy Friday wa gatanu mwiza nizere ko mwiteguye gutangira weekend neza njye ndi kujya mu kazi nanjye nditeguye amaze icyumweru cyose ndi gukora weekend yigeze ndayishima cyane hanyuma rero ntagiye kuza kubatindira cyane ngo mbicishe amagambo nagira ngo ngane n'umusore uri kundeba umukobwa uri kunda muri uyu mwanya yifuza kurushinga uyu munsi ni umunsi wa ko gatanu twiko tugomba kubana n'imiryango twakomotsemo hariho akantu nashaka kugira ngo mbasangize hariho maze iminsi mbigana n'abasore n'inkumi ariko numvise nshatse kuza hano kuri video kugira ngo nshobore kugira icyo ngomba kubivugaho bya hari ukuntu ukunda umukobwa ukunda umuhungu wamukunda ariko wagenda kumwerekana iwanyu bakamwanga iyo bamwanze bikubera ikigeragezo gikomeye cyane ese wabigenza gute icyo kintu abakobwa bakunda kubimbaza cyane abahungu bakunda kubimbaza cyane ntago solution ya mbere ntago ari uguhita umureka directement no oya ahubwo iwanyu bamwanze niba bamwanze bakubwiye ibyo bamwangiye byose so ni byiza yuko ugomba gusanga wa mukobwa ukamubwira ati umva iwacu bakwanze wa musore ukamubwira ati iwacu bakwanze kubera ibi n'ibi ese tugomba kubigenza gute icya mbere ugomba kuhita umuproposa directement ugomba kuvuga ati mbere yuko mpura nawe narakundanye nawe kandi urukundo rurababaza kugira ngo tuve mu rukundo ntago ari ikintu cyoroshye ahubwo dusenge icyo kintu cyo mugomba gukora cyo gusenga mukajya imbere y'Imana iyo musenze Imana ibahereza igisubizo Imana ishobora kuba yarashatse kunyura muri mama wawe muri papa wawe mu babyeyi bawe kugira ngo ikwereke uriya mukobwa muri kumwe cyangwa uriya muhungu muri kumwe koko niba ari we Imana yakugeneye. Rero iyo mugiye imbere y'Imana mugatangira mugatabaza Imana, Imana irazi gakora, irazi kabishura, niba Imana koko yararemye yuko mugomba kubana n'uwo muntu muri kumwe nonaha, Imana izagira gute izahindura ababyeyi bawe uwo muntu mubane ariko niba itaramukugeneye ntago bizigera bishoboka.